igihugu gikataje mu iterambere kikaba kibanda ku mutekano n'imibereho myiza y'abaturage, bakita cyane cyane ku buzima ndetse n'ibibwerekeyeho byose, harimo no kubungabunga ibidukikije. Tukiri ku ngingo y'ibidukikije, ntabwo ari inkuru nshya kumva ko mu Rwanda harimo imodoka zikoresha umuriro w'amashanyarazi, ariko ntabwo ari ibisanzwe kumva ko hari imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange zikoresha amashanyarazi 100% mu Rwanda. Imaramatsiko ku modoka za mbere zikoresha amashanyarazi zatangiye gutwara abagenzi muri Kigali, inkuru dukesha Igihe. Uri kuri channel ya Lightway, naho njye wumva Ndishimwe Joseph. Ni ibintu byasamiwe hejuru mu buryo bw'impande ebyiri, haba ku bagenzi birirwa batonze imirongo muri za gare n'abashoramari bataha kwigondera za bisi nini, kuko kuri bo bwari uburyo bushya bwo kwinjiza amafaranga bubonetse. Ikigo Go Green Transport nacyo cyabyungukiyemo gihita gishora imari muri ubu bucuruzi, ariko gikora gashya aho cyazanye bwa mbere imodoka zikoresha amashanyarazi mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange, nk'uburyo bwo gukora ubucuruzi butangiza ikirere. Ku ikubitiro, Go Green Transport yatangiranye ishoramari rya miliyari 1.29 by'amafaranga y'u Rwanda. Zaguzwe imodoka 10 z'imyanya 23 harimo n'uwuyitwara, ndetse n'izindi 4 nto za pick-up zikodeshwa n'abagize ibirori bitandukanye, ariko zose zikoresha amashanyarazi 100%. Ubu imodoka za Go Green Transport zahawe gukorera mu mihanda ya Downtown Kicukiro Nyanza, Kicukiro Remera, Downtown Kagugu, Downtown Remera na Nyabugogo Kagugu. Imodoka zayo nazo zikoresha ikoranabuhanga rya AC Mobility rizwi nka Tap and Go, aho umugenzi akoza ikarita ku mashini yabugenewe cyangwa akishyura kuri mobile money mu kwirinda ihererekanya ry'amafaranga mu ntoki. Izi modoka zikorwa n'uruganda rwo mu Bushinwa rukora imodoka z'amashanyarazi n'ibijyanye nazo rwa CAS Auto. Iyo imwe yujuje umuriro ishobora kugenda kilometero 320 utarashiramo. Kugira ngo yuzure bitwara umuriro uhagaze amafaranga 25,000. Kugira ngo iyi modoka yuzure umuriro bishobora gufata amasaha 7 n'igice mu gihe yashyizwe ku muriro wo mu rugo usanzwe. Iyo iri kuri sitasiyo yabugenewe bwo yuzura mu minota 30. Umuyobozi ushinzwe ibaruramari n'ubucuruzi muri Go Green Transport, Mutoni Rusi, ati: uretse kuba zibungabunga ibidukikije, zikoresha amafaranga make, kuko umuriro uyujuje bidutwara 25,000, mu gihe kuzuza full tank ingana n'iyi ikoresha lisanse bisaba kuba ufite atari munsi y'150 by'amafaranga y'u Rwanda. Kugenda muri iyi modoka bisaba amafaranga 500 bijyanye n'aho umuntu agiye hose, ndetse umuntu ntategereza ko imodoka yuzura ngo ihaguruke, kuko igenda ifata abagenzi aho igeze mu mihanda ikoreramo. Ni imodoka zidateza urusaku cyangwa ngo isohore imyuka ihumanye nk'ituruka mu modoka zikoresha lisansi na mazutu. Ni ibintu byishimirwa n'abazitega, nk'uko Usana Sejori abitangaza ati: biratangaje cyane kubona imodoka idasohora ibyuka cyangwa ngo mugende mubyigana nk'uko izindi bimera. Ni imodoka iba ifite ibyuma bitanga umwuka. Jye nanyuzwe. Iyo uri mu modoka wumva umeze neza utanatinda ku murongo. 500 mbona atari amafaranga menshi. Go Green Transport yatangiye kuganwa cyane kuko habarurwa abantu bari hagati ya 850 n'igihumbi bakoresha imodoka zayo ku munsi. Kandi abo n'abakoresheje Tap and Go gusa, hatabariwemo abishyura kuri mobile money. U Rwanda ni kimwe mu bihugu birajwe ishinga no guteza imbere imirimo itagira uruhare mu kwangiza ikirere, kuko iteganya ko mu 2030 izaba yaragabanije 30% by'ibyuka yohereza mu kirere, bingana na toni 4.6. Iyi ni nayo mpamvu rwihaye intego ko mu myaka 6 iri imbere uhereye ubu, nibura 20% by'imodoka zitwara abagenzi mu Rwanda zizaba zikoresha amashanyarazi. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri Go Green Transport, Sega Salomon,
yabwiye igihe ko mu bihe bitarambiranye iki kigo kizaba cyashyize sitasiyo zifashishwa mu gushyira umuriro muri izo modoka mu bice bitandukanye by'igihugu kuko bateganya kwagura ibikorwa bakongera n'imodoka. Izi sitasiyo zizashyirwa i Rwamagana, Musanze, Huye, Rubavu na Muhanga. Izajyana kandi no kubaka igaraje ryo gukoreramo izo modoka mu gihe zagize ikibazo. Kugeza uyu munsi iki kigo gifite sitasiyo zo gushyiramo umuriro muri izi modoka ebyiri. Imwe iri mu murenge wa Niboye mu karere ka Kicukiro ndetse na Kimironko mu karere ka Gasabo ahazwi nko kwa Mushimire. Muri izo sitasiyo bateganya kubaka ziziyongeraho n'izindi ebyiri zizashyirwa mu mujyi wa Kigali. Solomon ati, turashaka ko mu Rwanda himakazwa imodoka zikoresha amashanyarazi. Ubu turi mu igerageza, nibikunda tukabona isoko ritera imbere, turateganya kongera imodoka nyinshi mu muhanda. Imodoka zakenerwa zose dufite ubushobozi bwo kuzizana. Mu mbogamizi Go Green Transport iri guhura nazo uyu munsi zirimo ibiciro by'umuriro biri hejuru kuko kilowati imwe bayishyura 300. Solomon ati, ukwezi dukenera kilowati 25,000. Urumva ko ukubye wabona ko dutanga miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda ku muriro gusa. Bijyanye nuko turi gutanga umusanzu kuri leta, twagafashijwe kugabanyirizwa ibiciro by'umuriro. Kugira ngo u Rwanda mu 2050 ruzaba ari igihugu giteye imbere ndetse kitangiza ikirere, rusabwa ishoramari rya miliyari 13 z'amadolari, aho abikorera basabwa uruhare rwa miliyari 5.4 by'amadolari y'Amerika. Mwakoze kuba mwabanye natwe muri iyi video. Kora subscribe niba utarayikora. Wabikunze wabitwereye kukanda like. Tanga igitekerezo cyawe muri comment uko ubibona. Ngendishimwe Joseph, murakoze, dusubira ubutaha.